bana b'Imana nimwishime Imana iri kumwe natwe muri aya masomo ku cyumweru cya gatatu cya Adventi tariki 16 Ukuboza 2020 isomo rya benye mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwa 61 umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri n'umurongo wa 10 kugeza kwa 11 Umwuka w'Uhoraho urantwikiriye kuko Uhoraho yantoye akansiga amavuta yanyohereje gushyira abakene inkuru nziza komora abafite umutima wamenaguritse gutangariza imbohe ko zibohowe n'abapfukiranwa ko bafunguwe kwamamaza umwaka w'impuhwe z'Uhoraho ndasabagizwa n'ibyishimo muri Uhoraho umutima wanjye uhimbajwe n'Imana yanjye kuko yanyambitse umwambaro w'umukiro akansesuraho umwitero w'ubutungane nishimye nk'umukwe utamirije ikamba rye cyangwa umugeni witatse imirimbo ye uko ubutaka bumeze imbuto zabwo n'ubusitani bugakoze icyo bwabibwemo ni nakuhoraho azameza ubutungane n'ibisingizo imbere y'amahanga yose iryo ni ijambo ry'Imana mu kwakirira isomo turifashe igisingizo cya Bikira Mariya Magnificati mu ivanjiri ku mutwe wa mbere umurongo 47 kugeza kwa 54 ndasabagizwa n'ibyishimo mu Mana umukiza wanjye umutima wanjye urasingiza nyagasani kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye kuko yibutse umuja utavugwaga rwose kuva amasekuruza yose azanyita umuhire ushobora byose yankoreye ibitangaza izina rye ni ritagatifu impuhwe zisesekarizwa abamutinya wo mu bihe byose abashonje yabagwirije ibintu abakungu abasezerera amaramasa yagobotse Isiraheli umugaragu we bityo yibuka impuhwe ze ndasabagizwa n'ibyishimo mu Mana umukiza wanjye isomo rya kabiri niryo mu baro ya mbere Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyatesaloniki umutwe wa gatanu umurongo 16 kugeza ku 24 bavandimwe mujye muhora mwishimye musenge ubudahwema mushimire Imana muri byose kuko ari byo bashakaho muri Yesu Kristo muramenye ntimuzimye roho w'Imana ntimugahinyure ibyahanuwe ahubwo mujye mugenzura byose ibyiza mubigumane naho ikibi cyose mukirinde Imana y'amahoro ubwayo niba atagatifuze binonosoye kugira ngo izasange muri ndahemuka mwese nta makemwa mufite ku mutima no ku mubiri ku munsi umwami wacu Yesu Kristo azaziraho ubahamagara n'indahemuka azakora n'ibyo ngibyo iryo ni ijambo ry'Imana amagambo mu ivanjiri ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Yohani umutwe wa mbere murongo wa 6 kugeza kwa 8 n'umurongo wa 19 kugeza kwa 28 habayeho umuntu woherejwe n'Imana izina rye rikaba Yohani yazanywe no kuba umugabo wo guhamya by'urwo rumuri kugira ngo bose bamukeshe kwemera si we wari urumuri ahubwo yari umugabo uhamya iby'urwo rumuri dore ubuhamya bwa Yohani igihe abayahudi b'i Yeruzalemu bamutumyeho abahereza bitambo n'abarevi kumubaza ngo urinde Yohani yaremeje ntiyahakana ahamya agira ati sindi Kristo nabo baramubaza bati bite se uzaba uri Eliya arabasubiza ati sindi we uzabe se uri wa muhanuzi ugomba kuza arabasubiza ati oya baramubwira bati rwose urinde kugira ngo tugire icyo dusubiza badutumye wibwira kurinde arabasubiza ati ndijwe iryo uvugira mu butayu aranguruye ati nimutunganye inzira ya nyagasani nk'uko umuhanuzi Izayi yabivuze abari batumwe barabo mu bafarizayi bongera kumubaza bati none se kubatiza kandi utari Kristo ntube Eliya ntube na wa muhanuzi ubiterwa n'iki Yohana arabasubiza ati ngiye mbatiriza mu mazi ariko hagati yanyu hari uwo mutazi ni ugiye kuza nkurikiye sinkwe no gupfundura umushumi w'inkweto ze ibyo byabereye Betaniya hakurya ya Yorodani aho Yohani yabatirizaga iyo ni ivanjiri ntagatifu bana b'Imana nimwishime iki cyumweru cya gatatu cya Adventi kitwa mu kiratini Gaudete inshinga Gaudere se réjouir intérieurement kwishima by'imbere satisfaction kunyurwa kuri iki cyumweru ibyishimo byacu turabyerekeza ku byishimo by'ukuvuka k'umucunguzi wacu kwegereje turazirikana ku ngingo y'ibyishimo by'imbere igira iti hagati yanyu hari uwo mutazi kugira ngo tumenye uwo uri hagati yacu dutazi utuma twishima biradusaba kwigiramo imigenzo ibiri izana ibyo byishimo kwiyoroshya no kunyurwa umuntu utanyurwa ntiyigera yishima buri gihe yumva yararikira iby'abandi agahora mu kwivumbura kwijujuta kabone nubwo yabatunze byinshi ariko akabirya bitamwa amarira ye baba we bana b'Imana mwebwe nimwishime mu isomo rya mbere umuhanuzi Izayi araturarikira ibyishimo umucunguzi azazanira abatishoboye imfungwa abakene abapfukiranwaga kubera kwiyoroshya kwe ati ndasabagizwa n'igishimo muri Uhoraho umutima uhimbajwe n'Imana yanjye kuko yanyambitse umwambaro w'umukiro
nguko kunyurwa nuko koherejwe n'Imana kwamamaza inkuru nziza ukanyurwa n'ubutumwa bw'Imana nka Mesiya kubera ko twa Imana nka Bikira Maria bitera ibyishimo ati ndasabagizwa n'igishimo mu Mana umukiza wanjye amen ikikubwira ko akiriye agakiza ibyishimo by'umucunguzi Yesu Kristo no guhinduka neza ukaba umuntu mwiza ugacukubira n'ingeso mbi nkuko twabizirikanye mu isomo rya kabiri kwishima gusenga ubudahwema ibikorwa byiza ugakora ugushaka kw'Imana bati mujye mugenzura byose ibyiza mu bigumane naho kibi cyose mukirinde amen iyo umuntu yihatiye kuba indahemuka nubwo yahura ibimugora ibibazo inzitizi ubuvunyi bw'Imana buhora hafi ye anabyo Yohani Batisa mu ivanjiri yabwiye abayahudi bari baje bafite amatsiko yo kumenya uwo ari we ati hagati yanyu hari uwo mutazi yamvugo y'ikinyarwanda igira iti agapfundikiye gatera amatsiko uwo ninde uri hagati yacu dutazi utuma twishima mu gihe cya Adventi tugaruka cyane ku bantu batatu umuhanuzi Izayi Yohani Batisa na Bikira Maria badufasha kwitegura kwakira neza umukiza kuri Noheli kuri iki cyumweru cy'ibyishimo turatinda cyane kuri Yohani Batisa wabaye umuhanuzi integuza ya Mesiya n'umubatiza niba natwe dushaka ibyishimo by'imbere tuzaniwe na Mesiya twigane imigenzo myiza ya gipfura Yohani Batisa ni myinshi cyane ariko reka ngaruke kuri ibiri kwiyoroshya no kunyurwa Yohani Batisa kubera ibyiza yakoraga abayahudi batangiye kwanzura ko ari we Mesiya bituma bagira amatsiko bamwitiranya na Mesiya tekereza nawe iyo Yohani Batisa kiza gusubiza ko ari we Mesiya ubundi akaba ari we bemera bakamukurikira ahubwo yagize ati ndi integuza ni mutunganye inzira ya nyagasani ngembatiriza mu mazi ariko hagati yanyu hari uwo mutazi ni ugiye kuza nkurikiye singure no gupfundura umushumi w'inkweto ze amen uwo mutazi ninde bayobozi ni kangahe tunyungutira amakuzo y'isi ibyubahiro ubundi tugapfukirana Imana kandi ariyo nyiri icyubahiro ariyo yaduhaye ibyo byose igihe cyose nikujije nkishyira hejuru nkirata nkibona nkiremereza ndazamuka ku mubiri ngatumbagira ariko nkamanuka kuri roho ngapfukirana Imana urugero ndi padiri ese nereka abantu Yesu cyangwa ninjye uyerekana ubundi Yesu nkamukingiriza muvandimwe va Yesu mu izuba wasanga hari ibikorwa bibi nkora bihisha isura ya Yesu wasanga hari amagambo mabi mvuga agahisha Yesu agapfukirana Yesu Yesu nkore iki ko nagukingirije kenshi no kwisunga Yohani Batista Yohani Batista mu kudutera amatsiko ati hagati yanyu hari uwo mutazi ni koko yaba nari muzi nagahindutse yaba nari muzi nari kuba nishimiye ubuzima ndimo imirimo ufite uko ndi kose ubutumwa sinahora nagahinda n'imibabaro mu mutima kwivovota yaba nari nzi ko yaza ndi ruhande nahora nishimye nkanyurwa n'uko ndi amen umunsi mu rugo rw'abakristo basengaga cyane kandi ari ntangarugero pe ariko umugabo yajyaga acinyuma umugore we ariko bikamubabaza cyane nubwo umugore atabimenyaga uyu mugabo wabonye ko akomeje kubura amahoro kandi ahora ararikiye abagore b'abandi nuko ajya kumujyanama wa roho amutekerereza ibimubaho byose ko yabonye undi mugore cyangwa umukobwa ahita yumva ibyifuzo by'uko agomba kumusaba kuryamana nawe none se mubyeyi ko nihatira kubyikuramo ariko bikongera bikagaruka nakora iki umujyanama ati ngiye kuguha umuti w'ibinini bibiri icya mbere ntukagira amatsiko bita kureba cyangwa bitari ibyawe aha ntabwo ari curiosité scientifique mvuze dore ko umushakashatsi wese agomba guhorana amatsiko kuvumbura icya kabiri ujye unyurwa n'ibiri ibyawe kandi ubyiteho uko ushoboye kose kureka amatsiko no kunyurwa bibiri mu gitondo bibiri ku manywa na bibiri nijoro wa mugabo amaze kwakira iyo miti asubiriwe mu gihe ajya gutangira kwitoza gufata ya miti ageze mu rugo asanga umugore wagiye mu mahugurwa y'iminsi itatu yumva n'ubundi intege zibaye nke nuko akomanga ku cyumba cy'umukozi we asanga ari muri dushe ashatse gufungura ngo yinjire ahita yibuka cya kinini cya mbere ntukagira amatsiko yo kureba ibitari byawe nuko mu kwikura mu isoni ahita abwira wa mukozi we ati nurangiza koga unsange muri salo nkubwire ubwo amatsiko aba arayatsinze wa mukozi nawe si ukwinyuraho yambara neza yisiga neza ngo ugiye kuvugana n'umukoresha we bose we wa mukobwa ageze muri salo bosi yabona uburyo yikwije neza yashaka kugira icyo ashaka kumusaba baganira akumva umukozi afite ibitekerezo by'abantu bakuru byo kwikomeraho no kwirinda bosi aho kumusaba ngo baryamane ahubwo atangira nawe kumugira inama z'uko agomba kwitwara neza mu buzima buri imbere no kwirinda abashukanye byifuzo bijya kongera kumuzamo akongera agatekereza ati ndaherehe mugusha nk'umuntu ngira inama yo kwitwara neza kandi ndi n'umukoresha we ariyumvira nuko amaze kumuha inama nyinshi wa mukobwa nawe aramushimira ati murakoze cyane babyeyi banjye
mujye muhora mungira inama nziza nkizi ndishimye cyane imana ibampera umugisha wa mugabo nyuma y'ikiganiro n'uwo mukobwa ahita afata icyemezo cyo kujya mu isoko akagurira umugore utwenda twiza umugore wahinduka amaze kumwambika utwenda twiza none uko baganiriye abonawe n'umugore we yikwije neza akajya abona abaye mwiza ibyo atajyaga abona n'ikindi gihe yakumva agize intege nke ararikiye abagore babandi akita ku mugore we akamwambika neza ubundi bakaganira bya byifuzo bibyo kujya handi bigahita bishira nuko wa muti nawo wari ukomeye cyane kandi usharira nawo abarawushoboye kunyurwa n'ibyaho ukabyitaho anyurwa n'umugore we akajya mwitaho abana b'Imana buri wese nanyurwe n'uko ameze anyurwe n'ibyo afite unyurwe n'ibyo Imana yaguhaye unyurwe n'uwo mwashakanye Imana yaguhaye agushimishe akunyure iyo abatuye urugo bari bafite umugenzi wa gipfura wo kunyurwa ntawacinye umundi ndabarahiye tekereza nawe niho mwarashakanye mukundanye koko kuki bigera hagati mukananiranwa n'agahararo n'amatsiko no gutanyurwa nyamara ufashe umwanya ukita ko mwashakanye ukamwambika neza ukamugaburira neza akamera neza ukamubonera umwanya mu cicarana mukaganira ndakubwiza ukuri nta gitekerezo cyo guca inyuma kizagaragara aho ngaho ingo nyinshi ziri gusenyuka muri iki gihe kubera iki kubera kumwe atakita ku wundi nta kiganiro nta gacaca y'urugo wita kubo handi ariko uyawe ukahibagirwa wita ku bagabo babandi ubita sheri ariko uwantu nakibuka n'izina rye umuti w'ibazo byinshi dufite mu mibanire ni ikiganiro abantu babana ntibaganire ntibakore inama gacaca y'urugo aho ni shitani uri hagati yabo mwitonde mwarasesewe umugabo n'umugore batakibona umwanya wo kwicarana ngo baganire mwitonde shitani iri hagati yanyu nta kindi usije kubasenya no kubatandukanya bategerejeho niba mutisubiyeho nyamara ababyeyi ibyishimo byaho nibatisa nibibe ibyacu uyu munsi hagati yanyu hari uwo mutazi buri gihe ngahora mfitiye amatsiko ibyanjye uwo tubana nkagira heza amatsiko nk'ibyishimo aho kugira amatsiko indaya n'abandi bansenyera ibitari mw'Imana birumba ari imiteja urugo rudasenga ruraseba rugasenyuka ibyaha byinshi dukora biterwa no gutanyurwa muvandimwe ujye unyurwa n'umushahara wawe ntiwibe ujye wicisha bugufi ntushake kwiremereza wajya mu ikabare ngo nutagurira umurenge wose ngo basinde ngo ntibazakwemera ujye unyurwa n'uwo mwashakanye umenye ko nta wundi umuruta cyakora niba utamwitaho buriya ufite abandi witaho bakunyura ariko by'agaharuro nyine nyurwa n'uko umeze waba urukara ntushake kwisiga mu korogo ngo ube umuzungu ku ngufu nyurwa n'ubugufi uburebure bwawe uharanire gutera imbere mu cyiza ibyishimo by'abashinze urugo ni ukubonerana umwanya no kubonera Imana ibyishimo by'uwihaye Imana ni ukwishimira ubutumwa no kubonera Yezu umwanya buri gihe igihe wuriye Yezu umwanya muvandimwe ukiha kurangamira iby'abandi uzahorana imibabaro ku mutima nawe urugero rwa Yohani Batisa kuri iki cyumweru ndiri gucike mu bwiyoroshye no kunyurwa bityo ibyishimo byawe bibe ukugumana na Yezu hagati yanyu hari uwo mutazi umukiza ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyafilipi umutwe wa kane umurongo wa kane mu kilatini ati gaudete in domino semper iterum udico gaudete muhore mwishima muri nyagasani mbisubiyemo ni mwishime bana b'Imana ni mwishime icyumweru cyiza Padiri Masumbuko Ladislas wa diyoseze ya Cyangugu.